Tuma ejo nabibabwiye ndababwira nti tuza turi kumwe na Innocent. Innocent rero mumaze kumenyera n'umusesenguzi atubwira ibiri kubera muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Byinshi ntabwo tubizi, ariko buriya iyo umuntu yagezeyo cyangwa se iyo umuntu afite amakuru, njyewe nanjye mutega amatwi nkicara aje. N'ubundi turi kuvuga utagiye kure kuko iminota yatujyanyaje, turi kuvuga ibintu bya Kongo. Umuvugizi wa guverinoma yavuze ati ntegereje kureba ukuntu FDLR izabikora. FDLR Kongo izavana FDLR bana FDLR muri Zaire, nimba bafite akuma kazaya kare bakavuga ati muri FDLR, cyane cyane ko FDLR mu nzego za leta. FDLR nakubwiye ko nagiye ukavu nkabona abanyarwanda bisha abantu bari kwisuma hirya, je nababonye maso ku maso, urumva tangira kugira ubwoba. Rudasuye ikaze, murakoze cyane. Turakwakiriye muri BTN Morning Live, tuzajya n'ubundi tubana nawe ubusesenguzi bwawe uziduha amakuru. Hari byinshi ngewe ntazi cyangwa se natawenda bavuga ati nkeneye kumenya update, ariko nkawe nk'umuntu n'ubundi uba uriyo winjiye n'undi dusa nkaho twabitangiye, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Ariko hari ikibazo manje kumubaza karame iriya kajya mu byiza guverinoma y'u Rwanda ale wungirije ari mukuru arinda ngadutegereze turebe ko Kongo bari abantu ba FDL bazava muri Zaire hariya mu mashyamba ya Kongo, udasubona bizashoboka ko abasirikare ba Kongo bazavanamo FDL hariya muri aya mashyamba? Bo nta biragoye, biragoye mbonereho kubanza gusuhuza, mujye musigira utunota mbanze nsuhuza abanzi suhuza. Nka nyina wa Nkusi yampaye ikaze, nanjye ndamusuhuje muri iki kiganiro Morning Live, BTN Morning Live. Yes, hanyuma ndiyesikiza kuko mba nageze hano saa mbiri, natayiminze nabi. Rero audience yose nyisabye imbabazi, bitewe abantu bose ngira ngo babaye bakiri. Yego, imodoka ziri mu muhanda ni nyinshi, ni nyinshi. Bahagurukira rimwe bose, bahagurukira rimwe rero barwana no kugera ku kazi. Mbese kwa Lando, aho bita Shelando, naho bita ku Gishushu, urahagera ukumva wakwiruka wa wayishyira ku mutwe ukabashyira kwa Ndori kumuhanda w'amabuye. Muba mumeze nk'impunzi. Yes, rero ni icyo ngicyo cyankereje, natayiminze nabi audience. Rero nyisabye imbabazi, ubu tawuza tayiminga neza. Oye, birarangiye, birarangiye kabisa. Ubu ni saha nayibonye, wayibonye. Mbo kuwa kabiri no kuwa kane nzaba ndi gusobanura amakuru buryo utanari uri muri kwagiye bisobekeranye bya Kongo. Ntabonetse mukampamagara kuri telefone. Buryo utanari uri muri Kongo kuko bisobanukiwe, naguhamagara nkakubaza atari kwa aho hantu. Yego rwose. Yes, reka rero mu byo mwarimu mbajije niba bizashoboka. Bo icya mbere ni ukuvuga ngo uwahereye mu nzu ntaho adafunda imitwe. Kuko umugabo uri kuvuga ari uri kunegosiya n'u Rwanda ni we wari wararahiye ko niba ijuru ribaho, ndavuga Tshisekedi, perezida wa Kongo, benshi batemera kuko ngo yibye cyane amatora bwabo bwa mbere ndetse n'ubwa kabiri. So rero kuba yarageze aho aganirira noneho na perezida Paul Kagame w'u Rwanda, yaramwise yamwise amazina mabi, yaramututse ko ari Hitleri, nk'umugabo wahagaritse genocide, umugabo isi yahaye ibikombe, urumva. Umugabo rero yageze ahasanga mu mashyi no mu mudiho arasa n'urukubyina wenyine. Yes, atera indirimbo buruyikiriza cyane cyane yo kwita M23 kwari umutwe w'iterabwoba. Iyo nayo yayibyinnye wenyine kuko mu karere wenda wari kumufasha cyangwa wabyakiriye ni Ndayishimiye. Ni Ndayishimiye perezida w'u Burundi. Ariko abandi Ntuza Museveni we perezida wa Uganda we yavuze ko gufata ngo ntabwo rebellion zose ari mbi. Kora ni nyeshyamba? Nyeshyamba zose. Nyeshyamba zose burya ntabwo abari mbi. Hari nkimbi nka ziriya ziba zidafite vision, nka FDLR yarazimenshoninze, Boko Haram, rerere abo bashimuta abantu gusa bashaka amadolari. Bagafata umugabo nkanje cyangwa umugore nka Latifa bagahamagara bati nimutaduha amamiliyoni ntabwo tumubaha. Izo rebellion rero zitandukanye n'umuntu ushaka uburenganzira bwo kuba. Ayo ni nk'amabandi niba mbyumva neza. Ni nk'amabandi. Ayo ni nk'amabandi. So noneho kuri izi nama rero ni inama zisa n'izabaye mu bwiru.
ibintu bikaza ari igihuha niyo mpamvu mu itangazamakuru igihuha ntugihakana ahubwo yifatamo 50% kibyara inkuru igihuha burya n'inkuru mbese ikiba kibura kenshi nukuba mbese iyi nkuru ni ya Latifa cyangwa ni ya Rudasumbwa ruba noneho nukuvuga ngo ninde uri bwisimamiye iyi nkuru iri kwande ruba bo rero nizo nama nubwo zavuzwe uretse itangazamakuru nka African Intelligence yagerageje kubinyuramo ariko ngira ngo n'ikindi kinyamakuru cyitwa Bwiza yes nabo nibo bagerageje kuvuga ibyiza inama ariko zari inama nyine zaba maneko abantu bakuri ubutasi mu bihugu baba ba Kongo baba b'u Rwanda niho babanje babanje guhura icyo gihuha niko cyavugaga noneho abagiye cyaje kiri mu Gifaransa kiza kiri mu Cyongereza nyuma yaho sinzi wagenekereje mu Kinyarwanda ngira ngo ni Bwiza niho watoboye aho inama yabereye noneho buri hari inama yabanje n'ubundi nayo mu gihuha yabereye igoma ariko iza kubayo abatasi b'u Rwanda batinyuye abakongo kuko abakongo bagize ngo barabagumana urumva so iyo nama rero cyo yari igamije ni ukuba ngo harya ubundi u Rwanda ruradushakaho iki hari ijambo Tshisekedi yavuze ngo nguye ari kumwe na perezida wenyine w'u Rwanda Paul Kagame ngo ibi bintu ajya byemera ngo ko atazava muri Kongo yo bari kumwe bombi ko ari babiri yo bari kumwe uwa babiri ngo akamukubita ingingo zizatuma ngo atava muri Kongo Tshisekedi noneho barakamubwira bati noneho nabyo bigaragaze kuko iyo wageze kuri kamera nk'izi ngizi ubugomba kuvuga nyine ukavugira ikuri ku mutima ariko biri mu kuri kandi biri ukuri oya mu ntuza buriya hard talk hard talk ya CNN BBC n'abandi ntabwo ari buri perezida upfa kuyisukira umuperezida ubeshya kenshi ntajyayo kuko umunyamakuru aba yakoze research akakubaza ikibazo ari bukubaze mu nguni ya rubavu wenda naho perezida ataragera uwaba yahageze yahashyize umukoresponda urumva hadi tokira umuperezida ubeshya ntajyajyayo wagerageje washoboraga hadi toke ni perezida Mobutu ni Mugabe na perezida Paul Kagame niwe bashoboraga izi hadi toke ubona abantu b'abasaza bakuze isi baba bayizi bazi inguni z'isi baba bazi inguni z'isi ikindi gufesinga umuyobozi ni ibintu bitozwa kuko umuyobozi aragukanga abagukanga urumva bameze nk'intare nyine ifite inzara ni namenye kubaza ikintu gikomeye we rero akubaza nk'umusaza nyine bisa n'ibyarangiye nka kwa kundi Mugabe nawe yahagararaga muri UN akavuga iri muri ku mutima arabizi yuko nta kibazo ari buhure nacyo yego rero aho ngaho nibyo yaramaze igihe arwana n'ibintu byo kwita M23 ko ari umutwe w'iterabwoba birananirana arega u Rwanda birananirana ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ananirwa kuzerekana nuko bigera igihe bafata abana babiri b'abasirikare babafashe murabizi ko bageze Angola kugira ngo bagere bagaruke mu Rwanda nuko bari bageze muri Angola babashinja ko ari ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo abana bati twebwe twari ku burinzi urumva hariya ku nkiko z'u Rwanda ariko barabasirikare b'u Rwanda yego barabasirikare b'u Rwanda ati barangije baratuyora urumva baratuyora barabatwara nuko abo ngabo mbese yasaga n'ubonye igihamya biba birapfuye urumva biba birapfuye hanyuma rero ubu ngubu mu masezerano y'ibyo basezeranye kugira ngo u Rwanda ruve muri Congo ruriyo se urumva ruriyo ubwo ndi mu mvugo ya Tshisekedi naho mu mvugo y'u Rwanda twese turayizi urumva nako nibyo abandi turabizi n'u Rwanda ruri muri Congo nta M23 cyangwa bakavuga M23 bagashyiramo ka karongo kaberamye gufasha bagashyiraho RDF ntabwo bashobora kuvuga M23
basize urwanda ntabwo bishoboka ngo bo bafashe icyemezo cyo kugira ngo bashakwe umuntu begekaho inventory yego uwafashwe kandi uwo ngo ntibazana noneho rero ni ukuvuga ngo nubwo umwanya usa n'uwagiye ariko wenda mu cyumweru gitaha wewe tuzerekana isano nyayo yaho u Rwanda rushobora guhurira na M23 tubisesengure impamvu yes oya ubugundi ku isano ya Congo ya Congo n'u Rwanda icyabahuje ubu niyo sano turibuze gusobanura none no kuba ngo u Rwanda igihe cyose wacumbikiye FDLR bakica bakava bari baravuye mu Rwanda bishe bakoze genocide bakica abantu bagera kuri miliyoni hanyuma wagera hariya nubundi ubwo impunzi zavuye muri kare gace ka Masisi nkuko nabivuze Masisi Rucuru na Nimurenge nukuvuga ngo abo bantu nabo bari batuye aho bahise bahungira mu Rwanda abandi bahungira Uganda none nukuvuga ngo ikibazo gihari rero ni iki nukuvuga ngo igihe abo biyita inyeshyamba zishaka kubohora u Rwanda kuko nabo bari mu migabo n'imigambi imbunda guhinga ibigori ririri donc babikorera kugira ngo bazaze bongere bisubize igihugu banyazwe n'inkotanyi mu 1994 inkotanyi zibitse babantu bari batuye za Rucuro za Masisi yego abo rero nukuvuga ngo FDLR donc nukuvuga ngo ahanga mwahita mwumva FDLR irimo n'abanyarwanda n'abanyarwanda batakitwa impunzi basize bakoze genocide kibakitwa impunzi kuko impunzi zaracyuwe muri 1996 zari ziri muri Congo hari imbyino yavugwaga ngo nitegeko rivanaho ubuhunzi rirahari nitegeko rivanaho ubuhunzi byararangiye urumva bashyiraho gahunda ya command si go and tell aba perezida hafi ya bose ibi bihugu bari bacumbitsemo ndavuga aba bakoze amahano hari abatumvaga genocide y'ibyabereye hano ariko muri kamandi si yari politiki ihanitse cyane ubwo nukuza ukareba ukajya kubwira n'abandi ukajya ukirebera ukavuga uti yewe ugatwa ugata gutanga ubuhamya perezida kaza akiva mu ndege agaturiza ku gisozi bakamwereka ibyabereye mu Rwanda bakamuha amateka harimo amafoto menshi ngira ngo mwarahasuye bakamuha amateka akavamo amarira n'ibimwira byose yumiwe barangiza bakamubwira bati rero abangaba aya marira urize twararize turihanagura ariko abo bantu bacumbitse iwawe muri Malawi awawe bacumbitse ahangaha abenshi bagira ubwira bwo kubohereza urumva Congo kubera kubura igisirikare rero kiri dinamiki na politiki numva bo barabiyegereza kuko ni indwanyi nazo FDLR n'abarwanyi my friend banakomeye n'abarwanyi birirwa batoza ingabo za Congo yes FDLR bari mu ngabo za Congo noneho nk'uwitwa Omega ni general urumva umwe abana be boherejwe kwiga mu Bushinwa n'u Rwanda we akiri muri FDLR yanze guta yitwa Ntahunguka Pacific urumva numwe rero wiyambazwa nk'umusirikare w'inararibonye nyuma y'urupfu rwa Mudacumura nyuma y'urupfu rwa Mudacumura kandi ubona wafite abandi bantu aziranyeho b'abanyarwanda ba FDLR abo ngabo nawo ashobora kuba ahuza n'abo ngabo bana noneho rero ni ukuvuga ngo bageze kuri urwo rwego bo baravuga ati noneho rero ubu ngubu biramutse ari ibintu by'ukuri Tshisekedi ntabwo yamara kabiri FDLR zamwica kuko ubu yagize umwanzi ukomeye uruta u Rwanda niba yaragiye koko biriya bintu biramutse nta gipindi kirimo FDLR mu bakoze igisirikare cye kimurinze uyu munsi wa none abo yagiye yiyambaza kuko politiki yashyushye intebe yamushyuhanye arangije ati none tubikoreho ikirero katuganire n'u Rwanda baze bacyure abantu babo urumva nuko
noneho rero bari abantu aho nabasanze n'abantu bamenyera ingara n'abantu bavuga igisonge zirandimi zose zo bamenya mashini abashi bamenya mashini harurimi hariya igihavu harurimi hariya batazi butazi urumva noneho hariya hari mbese njya nirinda kubohereza amashusho urumva y'ubuzima bwa hariya n'abantu n'imirambo nyine urumva n'imirambo nibyo nabwiraga Jonathan nti uretse n'izi ntambara n'ubuzima n'imibereho y'abaturage yaradindiye yego yaradindiye noneho ubuzima bwo nta kigenda nta worora nta uhinga nta ucuruza ugataha amahoro ibyo byose ubu ni indwara zirabaka ibyo abaguri barafatwa ku ngufu ibyo rero ni FDLR noneho isano y'u Rwanda rero na Kongo nuko Kongo icumbikiye abanyarwanda kandi batarushakira amahoro basize bahi ku igihugu yego ni ibintu rero bizwi noneho abantu baranakatirwa basa nabakati urwo gupfa bashyirwa kuri liste y'imitwe y'iterabwoba yani navuga Islamic State Boko Haram FDLR nababandi na za Al-Qaeda urumva bari ku rutonde rumwe abo rero Kongo kubacumbikira ni nk'inzoka yinjiye mu gisabo nubwo abanyarwanda bakunda igisabo ariko inzoka yinjiyemo ntabwo kiba kikiri igisabo Kongo ibacumbikira n'ubundi ntigira ikigeraho n'ubundi gatsindwa ubona barabarwanya bazayimarira iki n'ubu bo ni ukuvuga nka FDLR barwana bishakira imibereho ya buri munsi bashaka za zahabu yes na ni zahabu na n'ukunyaga abacuruzi bavuye kurangura za hirya no hino bakaza bakabagwaho bakabatega mbushi bakabanyaga amadolari ni ukugushimuta nka biriya Boko Haram n'ubundi ikora barangiza bakakwaka amadolari ni ibyo bintu bibereyemo ntabwo bari kurwana kugira ngo Kongo ntabwo bari kurwana kugira ngo Kongo igire umutekano kuko si iwabo no kuyisonga ni ugusanga umupfu ari hariya akiri gusambagurika warangiza ukamuhorahoza nicyo FDLR ikora urumva noneho ubu rero kugira ngo binyagambure nk'umuturage wa Kongo we ararembye pe hariho nabi amerewe nabi ni ukuvuga ngo FDLR kuza nk'abagabo reka mvuge abagabo wenda nk'abarindwi bakinjira muri centre abagabo barindwi ku mugore umwe urumva umugabo bamuboshye hariya bari kumukura amenyo ni pensi ngo avugiye amafaranga ari umugore bari kumurongora hariya agakobwa keka ibyo bintu nibyo biremereye umuturage hariya tekinisiyene namuhaye nani video tutari buze gukoresha bitewe n'uko umwanya wagiye ariko umuturage ni umumama umwe uri muri Goma ari kuvuga inyungu z'uko Rwanda rwakumvikana na Kongo cyangwa Kongo ikumvikana n'u Rwanda ku mpande z'ombinyi izo nyungu mbo nuko ati umukongomani hano wa Goma yewe n'abari Kinshasa iyo ashaka kuryoshya ku ifaranga rye yacuruje neza ntahanda turize ni Kigali azi Kigali ariko sinabariye n'abantu baturuka mu birwa bya Seychelles bakaza kurya ubuzima ni Kigali urumva we ntabwo uwo muturage yarangije ngo nimushaka munyice atari ko umuperezida uri kurwana n'uko umuturage we abaho undi akadushumiriza ibibwa nk'ibyo ngibyo byavuye iwabo urumva niba we yibereye Kinshasa uyu munsi wa none uwo muturage akaba ari gufatwa ku ngufu umwana bakamurongora ku ngufu sareba na nyina reba na nyina urumva nyina borogera hariya umwana aranga umuturage ararembye rwose wa Kongo urumva none rudasunga umuturage wa Kongo ararembye koko nkawe nk'umusesenguzi ubona umuturage wa Kongo yava museru mu gute kugira ngo nibura yoroherwe mbo reka ni ukuvuga ngo ibyiza inama nk'uko umuvugizi yavuze ngo babitege amaso bo hari close imwe numvise badashobora kuzahurizaho uriya mugabo Patrick Muyana mukurikiye kuri France 24 noneho asoza we avuga ko
bagomba gucyura FDL hasi ngo bagatwara n'ingabo zabo zikava muri Kongo. Iryo jambo yasorejeho rero ni ukuvuga ngo mu nama ishobora kubahuza bazavayo batonganye. Bivuge ko kuko bazavayo batonganye. Bivuge ko Patrick Muyani mamyumva neza mu gucyura FDL nuko azaho ziri byanga bikunda. Patrick Muyani aho FDL ziri. Ni ukuvuga ngo ahangaha sinakubwiye ko birashe mu kirenge se. Ni ukuvuga bamaze igihe nabo batemera ko FDL zihari. None bamaze kwemera ko iyo bazayivana. Aha rero niho nakubwiye ko ingoma Tshisekedi isa naho imerewe nabi. Kuko FDL niba yamaze kuzemera ko bajya kuzihiga seke azaho ziri. Wenda bagezeyo arababwira ati kwa kugira ngo nivane hariya hirya mukomeze. Ayo magambo yombi yasorejeho yo gucyura FDL. Ubwo yemeye ko zihari. Kuko mbere bavugaga ko ngo abantu basigaye ari abadamu n'ibintu by'ibisaza bishaje n'ibintu by'ibisaza rwose batarasa urumva uyu musaza umwana nanjye burya ashobora gufata ibundu cy'akarwara n'ibisaza oya ariko umusaza urumva umusaza iyo bavuze umusaza ni umusaza guhera ku myaka wawe ni nko muri FDL nuwa 70 ararwana ararwana urumva abashaka 70 ararwana noneho nokuvuga ngo ibintu bigoye wenda ari nabyo dusoreza ibintu bigoye ntuza Tshisekedi ni kwita kwemera ko FDL noneho zihari yamaze kubyemera irya kabiri niryo Patrick Muya yavuze by'ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo adashoboye kwerekana icya gatatu ni ukwita umutwe wa M23 umutwe w'iterabwoba terorisme abateroriste noneho iyo terorisme yashyize hariya kugira ngo ibyo bintu bitatu byinyagambure nko kugira ngo urahumva nk'ubu M23 ubiru iri Rwanda baraganiriye nubwo bitavuzwe ntabwo byavuzwe ariko bagezeyo kumva umukongomani rero wa mu perezida wavuze ko atazicarana na M23 aka kumeza y'ibiganiro nuza yo na meza y'ibiryo ariko muri politiki buryo bibaho uzumve muri politiki no ariko ndi kukubwira uburyo biba bimugoye nk'abanaliste bahariya kuko nawe ntabwo amerewe neza kuko yunaniwe ubu yarahanganye nibyo hanze ababwira amagambo aryoshye uburyo azakubita Perezida Kagame uburyo nagera mu Rwanda ngo Perezida Kagame atazarara mu nzu uburyo azarastariki uburyo azahagaririye kohereza urumva abashyira muri morning show arabashyushya pe urumva arabashyushya ibyo rero yari afite agahenge mu gihugu igihe yavugaga ibyo ngibyo igihe rero buriya mu Kinyarwanda baravuga ngo ijambo ritinze mu kanwa rihinduka urukonda iyo utarivuze rihinduka inkonda ubu rero guhobova inkonda uri umugabo ni ishyano cyane ni ukuvuga ngo kuri strong ya politike y'u Rwanda bunavuga ngo bari mu iraha umugabo yemeye ko FDL zihari niba zihari rero ubwo harahita wumvikana niba nashinja n'izo ngabo ko zihari ugarahita amenye cyazijyanyeyo obviously wabyumvise ubwo nuko uvuga ngo politike y'u Rwanda ubu iri mu munyenga icya kabiri kuri M23 niba hari abantu bahuye na kuko hari n'abafunzwe i Kampala kuko byahise bimenyekana bakigera i Kinshasa barafungwa abasigaye Kampala rero batinya kujyayo bati natwe batadutamo ahubwo bari kwiga uburyo bari buze kwinjira muri M23 ruva knives noneho abageze ikinshasa rero niba barafunzwe bari bazize ko hamenyekanye ko bagiye kuganira na M23 ubwo hariyo barene abandi uyu munsi wa none rero niba bageze ku meza y'ibiganiro nubwo bitavugwa urumva kuko M23 byaba ari inyungu kumva ko bicaranye noneho na leta ya Kinshasa yabahakanye kikaba igihombo gikomeye kuri Tshisekedi warahiye abantu ko atazicarana burya sinzwe ubugira kabiri burya muri politike muri politike byose birashoboka muri politike abavuga ururimi rw'ikinyarwanda navuga ngo bari mu munyenga ubu ngubu birasa naho biri kwikora ubu birimo biragenda neza noneho rero nk'umuntu wavuze ngo ijuru niba ribaho
nihazahura na Perezida Kagame akaba yarahuye n'intumwa ze igisenyi ubwo ijuru ryabaye igisenyi nubwo twa dufite ijuru rya Kamonyi ariko ijuru rya gisenyi ubwo hari ijuru rya gisenyi kuko barahuye oredi iyi ntumwa zahuye tayari eh abaministre barahuye nta kindi bari kudiringa nukuvuga ngo nyabuneka kandi iyo nyabuneka mu buryo bugaragara nukuvuga ngo mudukize murebe ukuntu mwareba mukadukuraho umugogoro wa M23 nubwo tuba tutari mu nama avuga tereko kameme uvuga mwaramutse nawe akavuga mwaramutse akavuga mwiriwe akavuga mwiriwe nyabuneka Perezida Paul Kagame ukabyara dore bageze Kanyabayonga badore bageze hehe nta jambo ngifite mu gihugu urumva nuko kiriya gihugu ari kinini ari kuriya mugabo iriya ntebe nayita nyiruka miliyoni ubaye uri nka wese mbaye ndi nka Tshisekedi nse wowe wa wowe nyine ufite umutima woroshye nyine wowe na Mwendere eske wose ntavuye kuwivuza navuye kuwivuza nabona iminota yanjye ariko tuzagera muri Congo tugere kwiga tugere kavu tugere hose iyi ngiyi ni intangiriro y'ibindi biganiro tuzagira nyemerera ngushimire cyane rudasa murakoze kandi tunakwakiriye kwa kabiri no kwa kane isaha y'isaha utanari wagiye muri Zaire urajya uduhamagara tubwira ati ndiyo oya byo twarabirangije ati ndiyo kabisa iki cyuma ni nkikorera nkagerayo ati ndiyo ubwo cyo genza nzaba ndi kuyabaha ku murongo kabisa urumva ko BTN TV ya makuru mwajyaga mushaka ari muri Congo ubu rero afite igera ku muntu hariya bakurikira umuntu turebera makuru yo hakurya ubwaho y'umuntu ayisi kabisa urumva ari ibintu ariko byanabaye naza hantu byabaye urebye urebye wenda ni muhige FDLR ariko riba M23 twavuze ngo isasu rimwe nirivuga ni nge wabyivugiye nka president isasu rimwe nirivuga rimwe apani rya kabiri yabivugaga muri ngara moko pa mibale nzajya mu byumba byombi sena na assembly urumva mbasabe bampa uburenganzira ntera urwanda none ubwo yabivuze mabenga itarafatwa rwindi itarafatwa aho hose havugiye amasasu ni ibisasu none bageze Kanyabayonga aravuga ati rwose mbaye imbwa mu bagabo ni wa mugani waciye ijambo ritinze mu kanwa nyine rihinduka inkonda reka tukubwire ngo kamera ngizi zirahari uzafate kamera uturebere FDL hakurya oya n'amayinite murayafite tuzapirikane nizakwerekana ko muri tuzajyana nzasaba urushya bosi berekana abonye abanyarwanda bisuma mu banyarwanda basize bayi ku Rwanda none dufata abaje tubabwira ati dore ngaba asaba icyo yanyaga gukora cyane reka rero tumushimire cyane Innocent wakoze cyane kandi ubwo naho kwa kabiri naho na ya video ndabizi ndayifite tuzazi nandi ma video yandi kuko ndi kuyafite gituzanira ngaho turebe ngaho n'iki utaje ariye dukora ibiganiro bya Congo gidusunikira tubwira ati dore hakurya uko bimeze dore hakurya uko bimeze dore hakurya uko bimeze kuko abanyarwanda bakeneye kumenya amakuru yo muri Congo byanga bikunda kuko urwo Rwanda ruvugwa nirwo turimo nirwo turimo urungu kandi urwanda rushaka guhunga bamwe nirwo turimo reka mba nsoze mbabaza impamvu mutaratumira General Rwivanga umuvugizi wa RDF mwaramutumiye aranga byagenze bite kuko ibi bintu agomba kwicara hano akatubwira niba iyo nama yarabaye oya buriya buriya ingabo uretse African intelligence buriya dutindanye mu itangazamakuru wowe buriya igisirikare ntabwo gipfa gutumirwa gutyo gusa ahubwo dushobora kohereza umunyamakuru akagenda agafata wenda interview akana oya ngaho nyumvira none se warananiwe we ntabwo urananiwe ariko uko igisirikare gikora ku isi yose njyewe twese turabizi oya uburyo ubwo ari bwo bwose yakoresha telefone yaba ari live umwamusanzeyo yaje muri studio byose birashoboka nawe waje murakoze turi kumwe ahangaha tuzohereza yo ratifi Ninge mbonye zabishobora. Murakoze. Mushimire mwese rero twabanye mu kiganiro Jonathan wakoze. Wakoze nawe? Reka mbwire abantu tuza kuza kunyura umunsi wose. Babwire kuko burya BTN abadufite ibiganiro byinshi cyane bitandukanye babwire uburyo ki baraza kugera ku isaha saa tatu bari kuvuga ati mushyire kuri BTN turi amakuru. Reka mugera rero ku saa tatu za nimugoroba saa tanu munyura muri siporo saa saba munyura mu makuru ari kuvugwa ku isaha ya saa munani ndetse saa munani hari agasobanuye saa kenda ni agasobanuye saa kumi turi kumwe n'umukozi w'Imana wo muri Korea yego nawe tugezaho nabyo biba bikenewe buri
kurya yego ku isa isa 10 n'imwe ni papi ndereverse papi aho tugeza indurushundi imuri ndurushundi isa isa 12 turareba amakuru mu buryo buvunaguye isaha y'isa moya turi kumwe na Kevin Christian mu bijyanye n'ubukungu isaha ya 2 imbaduko y'ubukungu yego biseruka 2 dukora musabo ni gute dukora amandazi gute na burya biseruka bafite urubyiruko mu biganza sana hanyuma rero saa 3 ni isaha y'umugisha aho rero muzo kuba muri kumwe na Marie Paul niyo nkuru atugezaho amakuru aho umubyeyi yabatangiye kunyaga umwana telecomar ati zishyira kuri BTN cyangwa sana yemerera nanjye ndebe amakuru ya BTN hanyuma rero ku isaha nijoro yisayi n'amakuru avuyemo turiragize imana na prophete ko harya wa musoro ucanga imiziki teo azarya cyane saa 9 kumbera canze yego ku gatano azacanga aha ubwejo rero no gushima ndetse no kunenga gahunda ni yongiyo hamwe na NST2 iyi myaka itanu nayo tuzayemeza NST1 nayo tuzansibuye ariko turebe ko ibyo yakoze nyine ari bisalama yari duhaye umuyobozi nayo tuzagarukaho ibi rero umuga wakoze cyane Jonathan wakoze cyane nawe wakoze Jeff Muzungu niyo nzima akomeza kubwira neza ku isabukuru yawe naje nongere nikore mu mitana ngiye gira isabukuru nziza Jeff niyo nzima ubwa amashusho uri kureba hanga yanditse urudasunga aritse uratifa aritse Jonathan niwe kabisa Jeff rero uze kumurabira Ndabravye bwa Benhana bibenye. Jeff kuri technique ni wagize isabukuru. Kuri nziza cyane. Ni myaka 70 se. Oya ntiwamenye. Ntabwo tubize twese. Gusa turamwifuriza nawe ntabwo. Yakaranditse ari mu karani. Oya ni kera ariko. Ntabwo nigeze mbaho ntamubona. Kiganiye cyari Beaten Morning Live ratifande sina Jonathan kutwa kumwe na Rudasumbwa mukomeze kugira ibihe byiza muri hose muhaye muronke uwiteka abarinde. Ciao ciao. Bye bye.